bwagaragaje ibintu bigaragara nk'ibimenyetso simusiga ku rugo rwanyu ruri mu marembera cyangwa se rwatangiye kujya mu marembera. Wari uzi ko ubushakashatsi bitangirira ku kuba niba umwe muri mwe akunda kwifotora amafoto ya wenyine, ayandi bakunda kwita selfie. Aba bahanga bagaragaza ko urugo rugeze ku 10% yo kuba mwazatandukana. Ni ukuvuga niba umuntu atangiye kujya ashimishwa no kwifotora wenyine gusa akumva ntabwo yakwifotora muri kumwe, 10% biba bigeze kuri pourcentage ko mwatandukana. Hanyuma niba wowe cyangwa se uwo mwashakanye ubona ko akuri iruhande ariko mu by'ukuri ukabona mu bitekerezo bye ntabwo ahari, ntabwo akwitayeho, kuvuga cyagiye muri kumwe muganira ariko ukabona ntabwo akwitayeho, ntabwo muri kumwe muri make, ibitekerezo ibyo byibereye ahandi, yibereye muri telefone arimo aravugana n'abandi bantu kandi bikaba rimwe kabiri gatatu kandi ukabona ntabwo imibiri yanyu igihuza. Umubano wanyu ugeze kuri 20% byo kuba mwatandukana. Hanyuma niba umwe muri mwe akunda akazi ndetse akagashyiraho umutima we wose, ntagira umwanya na muto aha mugenzi we cyangwa se ngo amwiteho nk'uko byari bimeze mbere. Abahanga bavuga ko mugeze kuri 30% byo gutandukana. Hanyuma iyo mu rugo rwanyu noneho mugeze ku rwego rwo kuryama mu masaha atandukanye, ubusanzwe mu by'ukuri ntabwo ari ikibazo, ariko niba mbere bitarabagaho buri wese yarategerezaga mugenzi we kugira ngo mujye kuryama. Numva hari igihe umwe agera mu rugo mbere ariko akaba yihugenza wenda ategereje mugenzi we yuko ahagera ngo baryame. Niba byarabagaho mbere noneho ubu ngubu ukaba ugera mu rugo asanga umugore yaryamye cyangwa se wagera mu rugo asanga umugabo yaryamye, ntabwo ari ikibazo ku rundi ruhande. Ariko iyo biba buri gihe ukabona uwo mubana yabigize akamenyero, uzamenye ko harimo akabazo mugeze kuri 50% yo kuba mwatandukana. Iyo noneho niba buri wese muri mwe asigaye akora gahunda ze mu bwihisho ntiyifuze ko mugenzi yamenya ibyo ahugiyemo, muba mugeze kuri 60% yo kuba mwatandukana. Urumva byatangiye ari 10%, bigenda bizamuka. Hanyuma niba utameranye neza n'abo mu muryango washatsemo, mukaba mutiyumvanamo ndetse mukaba muhora mu makimbirane adafite ahantu ashingiye, ni ukuvuga byarenze noneho mwebwe ubwanyu, byageze noneho mu muryango washatsemo, ugasanga noneho hari ibibazo mu muryango washatsemo kandi noneho ibibazo biragaragara, ntari byo mutumvikanaho, ubwo mugeze kuri 70% yo kuba mwatandukana. Hanyuma iyo ntacyo noneho mukimarira mu buriri, ni ukuvuga byahereye kuri bya bindi byose twavuze haruguru, bigeze noneho ko ntacyo mukimarira mu buriri. Niba buri munsi wumva uwo mubana kubwira ati ndananiwe cyane, ejo akongera akakubwira gutyo bikaba akamenyero, cyangwa se niba nawe ubwawe ubikora mukaba mushobora kwirenza icyumweru kimwe ibyumweru bibiri, ntacyo mukimarira mu buriri. Aha noneho mba mugeze kuri 80% yo kuba mwatandukana. Uri kumva hano byahereye ko kwifotoza asigaye yumva yaba ari wenyine, guhera mu mafoto akaba ari wenyine 10% yo kuba mwatandukana. Hano nyuma bigeze aha noneho mba muri kumwe ariko ibitekerezo ibyo byibereye ahandi, ukabona ntabwo mugihuza ijana, ntabwo mukiri kumwe mbese 100%, muba muri kumwe musangira muvugana yego, ariko ku rundi ruhande ukabona yarangaye ibitekerezo byibereye ahandi, buri wese ari muri telefone yivuganira n'abandi bantu. Hanyuma niba noneho aho ngaho ni 20% yo gutandukana. Hanyuma niba noneho akazi karasimbuye umuryango, akazi niko kari imbere kurusha ibindi bintu byose, nta mwanya na muto aha mugenzi we, aho ngaho mugeze kuri 30% yo kuba mwatandukana. Hanyuma mu rugo rwanyu noneho mugeze ku rwego muryama mu masaha atandukanye kandi mbere bitarabagaho, ntabwo ari ikibazo cyane, ariko niba mbere bitarabagaho ukabona noneho bitangiye kubaho, ugera mu rugo ugasanga mugenzi wawe yaryamye, ukabona bibaye buri munsi nta n'impamvu ifatika ihari,
aho ngaho mugeze kuri 50% yo kuba mwatandukana. Hanyuma niba none wigeze ku rwego asigaye akora gahunda ze mu bwihisho, niyifuze ko mugenzi we yamenye ibyo ahugiyemo. Mugeze kuri 60% yo kuba mwatandukana. Niba noneho utangiye kugirana amakimbirane no mu muryango washatsemo, mukaba mutiyumvanamo ndetse rimwe na rimwe hakaba hari amakimbirane adafite ahantu ashingiye, mugeze kuri 70% yo kuba mwatandukana. Iyo ntacyo mukimarira mu buriri, cyumweru kigashira bibiri bigashira bikaba kamenyero muri make, mugeze kuri 80% yo gutandukana. Ubwo wakwibaza uti 20% gasigaye nakahe? Aba bahanga bakubwira ko 20% gasigaye nimbarutse muba mushaka gusa, nimbarutse ni ukuvuga iyo 20% ni ahandi ba muri gutekereza ku mateka ibihe mwanyuranyemo, ukavuga ati rero amateka ntabwo nyemerera kuba natandukana nawe. Iyo 20% ni ahandi hazamo n'impamvu z'abana nk'igihe wenda mu bafite, ukavuga se ninandukana nawe aba bana bazaba abandi bazakura bati izo mpamvu. Ibindi biba ari amanegeka, no kuvuga impamvu ebyiri ziba zisigaye zisigaranye ya 20% ni impamvu y'abana n'impamvu y'amateka. Ni icyo ngicyo bano bahanga rwose bagaragaza. Ibi nanone bikanajyanira na bwa bushakashatsi bugaragaza igipimo cyo gutandukana hagati y'abashakanye. Hari ibintu byerekana ko gatanya rwose ishobora kuba yaba mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Hari izindi mpamvu, hari izindi mbarutso zishobora kuba zakwiyongera kuri zira zose mbabwiye. Hari nk'ubushakashatsi wenda bwakorewe ku Banyamerika n'Abanyamerika kazi bari hagati y'imyaka 15-44 bwagaragaje ko noneho abantu babana mbere y'uko basezerana byemewe n'amategeko baba banafite ibyago byinshi byo kuba batandukana. Mu gihe kandi uwatandukanye n'uwo bashakanye yongeye gushaka, ibyago byinshi nuko yakongera gutandukana n'uwo bararushinze bwa kabiri. Ahanini bitewe n'igikomere aba yarasigiwe n'uwa mbere bashakanye. Nanone 50% by'abantu batandukanye n'abo bashakanye bicuza icyemezo bafashe. Ariko mva ako kantu. Hanyuma abashakanye aho umugore abarusha umugabo imyaka baba bafite ibyago byinshi byo gutandukana ku kigereranyo cya 53% kurusha ababana umugabo ari urusha umugabo umugabo ari urusha umugore imyaka. Nanone abashakanye abagabo nibo bahura n'ingaruka nyinshi nyuma yo gutandukana n'abagore babo, ingaruka z'ubuzima. Abagabo ni nabo biyahura cyane kurusha abagore nyuma yo gutandukana. Kadasanzwe kibasira abagabo cyane kurusha abagore nyuma yo gutandukana. Nanone ariko indwara zirimo indwara z'umutima, indwara zirimo diyabete zishobora kwibasira abagore nyuma yo gutandukana. N'abagabo zirabibasira ariko abagore bishobora kuba cyane ugereranyije n'abagabo. Ariko ku bijyanye n'agahinda kadasanzwe, abagabo nibo bibasirwa nako nyuma yo gutandukana. Ubundi bushakashatsi bugaragaza ko mu gihe umwe mu bashakanye anywa itabi, gutandukana kwabo kuba gufite ijanisha riri hagati ya 75% na 91%. Nanone ibibazo biturutse ku ikoranabuhanga WhatsApp, ibyo bibazo nabyo biri mu bizi imbere cyane mu gutandukana kw'abashakanye muri ibi bihe. Hanyuma abashakanye bafite abana, gutandukana kwabo kubakuri ku kigero cyo hasi. Ariko iyo babyaranye impanga cyangwa se abana batatu icyarimwe, urumva ku rundi ruhande hari igihe itandukana ngo riba rifite igipimo cyo hejuru. Ariko iyo mwagiye mubyara abana mu buryo butandukanye, umwana umwe akaba arusha undi wenda amezi umwaka, imyaka ibiri, imyaka itatu, ugasanga nk'umwana umwe afite imyaka 10, undi afite imyaka 5, undi afite nk'imyaka 2, aho gutandukana biba bigoranye. Ariko iyo mwabyaranye impanga n'abana batatu icyarimwe, abana babiri icyarimwe, ubushakashatsi bugaragaza ko gutandukana bishoboka mu buryo bworoshye cyane. Nanone ubushakashatsi bwagaragaje ko abantu b'abanywi ari bo bata abantu baba abanywi, abanywi b'inzoga, ababyinnyi, ni ukuvuga abanywi b'itabi n'inzoga twabibonye haruguru,
ariko nk'iyo hajeho kubijyanye n'ijanisha hano 43% nababyinnye abantu bakora akazi ko kubyina hanyuma abakora mu kabari bafata umwanya wa kabiri ku ijanisha ryo gutandukana 38% abakora umwuga wa massage bagafata umwanya wa gatatu mu bijyanye no gutandukana 38% n'ibice bibiri hano abakora mu kabari ni 38% n'ibice bibiri hanyuma abashakanye nanone bafitanye ibibazo by'amafaranga babafite ibyago byinshi byo kuba batandukana izindi n'izindi mpamvu ziyongera kuri zirana babwira gaharuguru zo zagiye zinashyirwa kuri pourcentage hakurikijwe uko zigenda zirutana izi n'izindi zigenda ziyongeraho zishobora kuba imbarutso ya 20% yari isigaye nayo igahita igenda nka nyombe